Aha ndekura, mbabarira. Sharani, ndacyakubwira, ntabwo urarangira. Reka byinshi byo kukubwira. Oya, ntabwo uri. Ndeka. Ashwi data. Hani, ndeka ngende. Wandetse nkigenda. Sit here. Ndeka nigende. Ndacyafite byinshi byo kukubwira. Iki se? Eh. Ko ngana ni Oya, haracyari n'ibindi. Ndashaka kwibohora uno mugoroba. Hani. Nacara aho Ujye ngaho. kwibohorera mu kabari niba wumva Kwibase ndibura niba wumva kwigeze. ufite stress, ugende ujye gushaka ahantu zimarira, ureke kuntera umutwe. Hani, wandekure. Ntabwo Hani, wandekure. reka mbanze nihimure. Hani, wandekure. Nanjye wamfashe ukicara aho ngaho. Hari ibindi bikiza. Fasha wicareho gato. Hani, ngaho insindeka. Yego baba, Mungu we. Ntukajye ugira umujinya ariko. Mbabarira, winkoraho. Si umubise ufuke nkahita ngwa hasi. Winkoraho. Ntuje. Hani, nkuraho izo njaba. Mbabarira Hani, mbabarira Hani, Eh! mbabarira kandi ntunzamure kamere. Habe n'amatwi nyamwe. Honey, I love you. Ndakwiyamye. Rukundo wamiriye sanga n'ababandi bafite ibisebe bikeneye komorwa, genda ubarebe wumva uburyohe bwawe. Guys. Mumeze mute se? Ibintu ni sawa. Turi aho tumeze bon bon bon. Imbere ya byose mbanje kubasuhuza aho muherereye mwese. Ndi kuvuga gakeya kugira ngo ibintu bitaza kuraba ibyo ngiye gukorera umuntu bita nde? Irankunda Olive. Madamu James. Guys. Tuvuge gake gake. Murabizi ko nagira mbasuhuza aho muherereye mwese mu gihugu cy'u Rwanda, hano turi mu majyaruguru, iburengerazuba, iburasirazuba, aho muherereye mwese mu gihugu cy'u hariya mu gihugu, mu mahanga, ari mu mahanga mwese ndabasuhuje. Urabona ko nsetinze kamera nijoro, ubu ngubu turisanga afite telefone yashyize, ariko ndacyari ko turi saa 2, mvuye mu kazi mu kanya, ndabona banateguye n'ameza tugiye kurya. Ndavuga reka njye mbanze ncangemo mu akantu igihe yamereye, wagira ngo noneho uzi gukubita umuntu inshuro zingahe, gukubita no, no, no. Ubwo ngiye gukora akantu ariko nako kumukurugutura ku buryo nari bukumve akumva. Noneho wibaze gukurugutura umuntu urimo no kurya, noneho muri ku meza akaba ari bubirye, ndakurahiye. Guys, ngiye kwikora twa tuntu twanjye muzi nyine, iyo nadufashemo tayari kaba kabaye. Ubu ngiye kubakongora gusa nari mbakumbuye, nari bakumbuye kubona James akora prank. Bantu bafana ba James aho muherereye mwese, ubu naje nje nanjye sasa. Ubu ngiye kujya nkora twa tuntu twanjye muzi kabisa rwose, nicangamo ngira gutya ukundi kundi, ubundi ntimugire ngo narabatereranye cyangwa se oya, ndahari wese. Ubu ngubu bakajinya ahangaha karimo karuzuyemo. Inshuro zingahe mu rugo rw'umugabo bamukaraga uko bishakiye, banyuza hirya bagarura? Ubu ngubu sasa guys, ibintu bigiye kubera ahangaha, Olive ngiye kumukurugutura ku buryo n'undi munsi. Ariko ibyo ari byo byose ni abantu muze kumfatira iry'iburyo, kuko ni ibintu noneho byo rwose, ibintu ngiye kumukorera natahita afata ibintu ngo ahite azinga, biraba ari amahire, biraba ari ibindi bindi, araba nkunda byo rwose pe. Kuko guys, mu bandi Rwanda kuri kamera, abatakora subscribe muzi ko mufyonde hahandi kuri kakazogera k'umutuku. Abantu bajya bambwira ngo duhora dufyonda buri munsi, bamva fyonda rimwe byonyine ngo ane nanjye reka nze gatoya. Kiri hano. Ushobora ugashyira ibyo mwiza ugahita ugenda. Ntabwo ugenda. Binkurikije. Mbona abana barabizi ngo byoroshye. Birabyoroshye byaba Yabanze kuryama. byaryohe kaba kabyara. Turasangira. Ibyo ushaka nta kibazo. Natwe mbwira ngo nibyo nshaka, ubwo ntabwo ubishaka. Ngenda sangira nawe kubera iki se? Hani nikumbwiye. Oya. Hani nikumbwiye. Uzi ko ntazongera kugira. Uzi ko ntazongera gusangira kandi ni wowe ubikora. Ugomba kwisangiza. Njyewe Si wowe ubikunda. Ndashaka kwisangiza. Abana Ukarya cyane ukabyibuha. Uba ugomba kurya dukeya kugira ngo urebe uburyo uba umaze kungana ariko. Ubwo se nawe urimo kubivuga. Wose ugurangana. Indeshyi. Ubuse njye nawe ubu ibiro bingahe nkurusha ndi umugore. Ni ngaho ushaka. Ndavuga ngo urye duke ukanga kwimika kugira ngo ujye Niyo kwicara. mpamvu se uri kwanga gusangira nanjye. Oya, nawe urya ibyo bikeya kabisa. Umuntu nijoro ntabwo ukwiye kurya. Ngo hataba iki? Kugira ngo ujye kuri tari. Ubona uburyo umaze kurya. Reka nirire ahubwo. Ubona uburyo umuntu ugiye kurya n'ifiriti. Ntayirya se. Ntabwo uri burya ifiriti biri seri rwose. Hani ngomba iki? Ifiriti urabirya bikakubyibushya, reba uburyo umaze kungana nawe. Itaba ngo Hani uri kumbwira gutya n'ukuntu umaze kunanuka. Ni iki Ese umaze nakoze ngo kunanuka? nanuke? Ni iki nakoze Ahubwo ngo njye ndashaka, ahubwo njye kugushakira amafaranga ukajya kwibagisha. Ngo nkore iki? Nibagisha se ndi Byumvishe. inka, ndi ihene, ndi urukwavu, ndi inkoko. Hanyuma abandi bibagishije ngo ni Ni inkwavu. ifiriti. Oya, ni oya gerageza. Ese hani waretse kuntesha? Uburyo umaze kungana ubasha no kurya n'ifiriti. Ubu ngubu ntabwo wakwihana. Ubu ntabwo ari n'ukwezi basi urya ifiriti utari ifiriti. Ibyo byose uteka ugomba kurya ifiriti, ifiriti, ifiriti. Ubu urabona Wambabarira. uzaza ungana gute? Ntabwo uri burya ifiriti kuri serepe. Ese basi naseze nkeya niyo magambo Oya, yose ufite. si ubukeya bw'ifiriti. Ikibazo ni ukuntu ugomba kungana. Ese ubu ndanganiye? Ariko wanjye ndangananiye. Wajya ureka kugira. Uzi ko wagira ngo usigaye uturiye ibaji. Ndababwira ngo niba Wajya ureka uturiye ibaji wowe ni wowe. Bw'ubugeni. Nabwo ubu bwaba buturiye ibagiro. Mwihere nirire ariko. Ntabwo uri bubifiriti. Hari wampaye nirire. Ibyo byibagirwe, wibagirwe ikintu cyitwa ifiriti. Reba uburyo umaze kungana ariko. Si ko wagira ngo Hano wampaye ibiryo ubyibushye nirire. nk'udatekereza. Hano wampaye ibiryo nk'irire. Urya Nakwano ubwo urimo kunyigisha ngo bigende bite? Ntabwo uzi ko nisonze. Warangiye ndimo gukina hano se? Ntabwo uzi ko nisonze njyewe. Warangiye ndimo ndakina hano se? Ubundi nijoro agakwiye kujya ureka kurya. Kugira ngo ujye Wowe se ku kuki gatanda. utabireka? Kugira ngo ujye Wowe ku gatanda. kutabireka, Jesse wowe iyo mbese. nda ni iki? Iyo nda ni Papa, nibe nanjye. Nibe nanjye. Niba nawe se umuntu w'umugabo ufite inda ingana gutyo ubyaye kabiri nubyara gatanu ugasanga. Nshaka induti. Njye nyikenyerera. Abagikenyeraho si abantu se? Umuntu wambaye Ariko nk'iyi. ibaze umugore ati mushyire n'agasosi. Ndabyanze. Ndabyanze. Njye n'agace n'ubundi yari abarimo n'amavuta n'ubundi. Kandi abantu umuceri basigaye bashyiramo amavuta. Ariko uzi ko utanigira n'impuhwe. Karamishu. Oya. Ndaje. Sibyo? Ushaka ifiriti? Bwira tanti ntaguye. Hano wanyihera ifiriti nkingi. Ntabwo ndi bugwe ifiriti biri seripe. Hano wampaye ifiriti Ntabwo kugira ngo ujya kujya agenda ndebuzwa udutwara tuba duteye neza njye Ese babishimishije. burya ujya ubareba? Ntabareba. Ujya ubareba? Ntabareba. Ujya ubareba? Mba ngenda meze gusa ngo. Ubu njye biba bishimishije se? None ujye kukwicara, njye nguhe ifiriti kugira ngo bikomeze kubyimbye se n'ibiki? Urandeba ibyiza. Ubu rero gutangira kwitwararika bibaye na byiza, nijoro ukajya ureka kurya. Wageze ukajya kubashaka. Umugati Wagiye ukawureka. ukajya kubashaka nawe Uzafata ukababyaza. umugati usige bureba, nawe ndaza, sinzongera kuzana umugati, urushaho ujye uwuzana wowe. Nyiriya bureba nayo ndaza kuyijugunya. Ni ukuntu waretse kuntesha umutwe. Umutwe gute? Ashyira akangaka aya nako wanarima. Warya umuceri wonyine n'isosi na kuko ni nayo irimo amavuta nta mpamvu. Karameshu baguhaye igihe. Nta mpamvu rwose, nemeye kuguha amafaranga ukazajya kwibagisha. Ariko wasaze. Ukajya kuri Wabaye ubundi wanyweye iki? Ukazana agati. Wanyweye iki? Ukazana agatayi Wanyweye iki? Kanyorosheje. Wanyweye iki? Ukazana utubere turi finyore tumeze gutya. Wanyweye iki? Dushinze gutya, Bakadukoramo ibinyenyanza, bagashaka uburyo Nawe urabisekeje. Ese Ese wani wasaze? uriho agafiriti kari Ese nabi. wasaze? Ibinyenyanza bagumye bakabipfundikira hariya, none ibiri hano gutya, Bakabifata bakabishyira hano ku matari, agahita amyorosha neza, ugahita umera nk'igisabo. Ngaho ndeba nawe, reba ubu kuboko wagira ngo urwa rwatubyaye Abdul. Ese wowe uterura ibyuma ngo tumenye ngo uterura ibyuma? Ariko na rumwe Wani wasaze? Kuguha ifiriti ngewe barimo ndakwicira. Wasaze? Oya, Wasinze? ngezayo. Wabaye iki? Asenze wangurire yigize buri Wani wasinze? mwanya, ngaho igikoma, ngaho ubu sibyo ni ibiki? Wajya unimenya ariko. Ako wani ni wowe uri kumbwira gutyo iki? Ntabwo byose byabaye kubera bano bana bahinabyaye hano. Reka nkubwire, niyo waba uri gukina, mbabarira ukine mu bindi, winkomeretse. Winkomeretse. Washatse mfite ibiro bingana? Washatse mfite ibiro bingana? Nigeze mbyibuha ntarabyara? Nibyo. Nigeze mbyibuha ntarabyara? 79, nagize ibiro 70 mbana nawe. Wajya ureka gukomeretsa umuntu? Wowe wazaba twese ukajya kuhemvaho. Akoze cyane. Ngenda kubyarira abana, wangiza ukarenzaho ukambwira ayo Warakoze magambo. kumbyarira, ariko ntabwo nakunda nko kwangirika. Kwangirika se? Kwangirika bangirika kuko bariye. Nziyicisha inzara uzamwosa, uramwa uzamwoza. Sinkubujije kuriya ibintu by'amafiriti, nta mpamvu. Igikoma iki? Ayo magambo yose uvuga nayo? Igikoma nta mpamvu. Ndeke konsa. Igikoma gutya ngo kimwe, reka bajye umwana wenyine. Ngende nanuke Igikoma bajye bagira umwana unanu wananitsemo se basi gira ushaka Ayo mafaranga se urumva wahaza amafaranga ku buryo ujya gupfusha amafaranga ubusa ngo ujye kwibagisha? Wajya ukajya gushaka umugore wa kabiri niba ntakunyuze. Ndagushakira buri kintu cyose. Wajya ugashaka umugore Nibyo wa ushaka. kabiri. Abibagisha ntabwo Hari bahari. utwana tunyorosheje wowe. Wagiye se kwibagisha? Ayo mafaranga se barayatora? Hani. Ayo mafaranga barayatora? Tuganire, sibyo? Nganira nawe iki se? Ibibazo byo nagushatse Ganira nawe. umeze urabizi nawe. Uri ku gasayizi keza mbona rwose, nanjye nkava mu byo ndimo, nkajya nkabona mu nzozi nkagakura nkavuga oh, uzi ko n'ubu ngubu Ese wabuze abateye Ngakurura mu wabuze nzozi. abateye gutyo? Nkagakurura mu nzozi gutya nkakabura, nkatanga ako. Wagiye kubashaka se? Najya gupfumbata ukagira ngo upfumbase ikimasa. Hani, ni ukuri kw'Imana, hani amagambo urimo kumbwira uzaza. Najya gupfumbata gutya sinkuhize noneho, kandi mbe narakubwiza ngo Mvaho. Gutyo. Nkagupfumbata gutya numva ndapfumbata, ariko nsigaye ngira gutya amaboko akagarukiramo hagati. Cyo njye ndishimye, njye ndishimye. Ukubwiye. Njye ndishimye. Uzagenda ujye gushaka abagushimisha. Bari nuko nashaka kubajyamo. Wagiye se kubera Kuko iki? impamvu ndagukunda. Kubera iki? Niyo nkunda Wamaze niyo nkunda wenyine. wamaze yaba Abo unkunda bandi ntabwo sibashaka wambwiye kujyamo. ngo ndi ikimasa. Wowe se uguriye iki niba ndi ikimasa? Ndi imboga ubwo ngubwo. Ikintu ugomba gukora ni ukubwira. Ndakwiyamye ujye kugira inama abo Turafata bakobwa amafaranga. uzashaka. Ugende ugabanyije. Dore hano gutya, ibi bicece. Vaho. Ibi ngibi. Wese wagiye ukibaza. Gutya, bagire gutya, nimba babibaza gutya gutya. Barabibaza. Wagiye se Reba urugero. Wagiye ukayatanga. Reba urugero nka DJ Brian. Ah, Wagiye ukayafashisha abakene. Reba DJ Brian. Wagiye ugafasha abakene. Reba nka DJ Brian. Umaze gukora imirimo Urabona uburyo yari ameze? Ishimwe. Urabona uburyo yari ameze? Yari afite gutya, no, gutya. Ariko noneho reba ba data. Reba nawe. Wagiye se ukajya gufasha, wagiye ukajya gufasha abakene Babonye na Babonye na ukuntu asigaye ameze. n'abafite ubumuga n'iki. Babonye ukuntu Ufite amafaranga Uzi ukuntu byakubera ariko erega niba ndimo kurwanira ishyaka. Hani ndakwiyama. Ndi kurwanira ishyaka. Wagiye kujya gushaka abo ngabo se bibagije. Ndi kukurwanira ishyaka Warababuze. kugira ngo Wagiye kubashaka se Umere neza. bameze gutyo. Ayo mafaranga uri gushaka gutanga wayafasha ukajya kuyafashisha abakene. Cyangwa nawe ukajya kwibagisha mugatera nk'uko nguko niba ari ibyo ushaka. None urabizi ndagukunda, uri umugore wanjye nkunda. Ntabwo nakubona rwose wanjye kurya ifiriti, Nkubona. Urimo kubyibuha, wagira ngo ni twa tuguru baba bazirikiye ku ntuza ku ibagiro, tuba tubyibuha kandi. Kandi ngo njye mbirebe. Ngo njye mbirebe. Niwe wivugiye iby'ingurube, shwe data. Reka nindire jyewe, Nirire. Akwa wasaze, wasinze, ubundi ufite ikihe kibazo mu mutwe? Ikibazo ufite ni icyawe. Mu mutwe wanjye harimo ikibazo cyawe nawe. Ikibazo mfite gutungana n'abana babyumva, sibyo? Ikibazo mfite nabyumve ni wowe nta wundi. Nicyo kibazo cyawe mfite. Urya umuceri we, ubundi ushyiraho agasosi gakeya. Hano ntabwo njya kurya inyama. N'umugati nawo. Bajye bazana imigati. Cyangwa wakennye ntabwo ushaka guhaha. Bajye bazana imigati. Washatse umugore wa kabiri, Wait, se utangiye wait, kugira moment. abantu babimenye. Bajye bazana imigati uwa Levi n'uwa Rayeli. Rayeli bazajyana ku ishuri, nabwo uwa Rayeli azaza ajyana ku ishuri, bamuze imigati ine. Uwa Rayeli azaza ajya mu gitondo, n'undi ajyana ku ishuri. Levi nawe iyo ibiri. Na twa tuburiba dutoya bajye babasigiraho. Cya kindi kinini no. Nibyo nabonye bikoshye. Niba wakennye wabivuze neza. Ntakinye se Ubwo se ufite angahe Ntakinye kumpa gute? ngo njye kwibagisha ra? Naomi uramwishinga niba umugabo wawe bimushyigikiye, niba we yarabyifuje umugabo wawe akamushyigikiye. Njye nanjye Njye noneho byarakumvise. simbishaka. Aha. Byaragukumvise nyine, genda ujye gushaka abandi ujyana. Okay. Ibi ni bibiri. Sibyo? Oui chérie. Turi kurya tugiye gusoza. Mubanze murye vuba vuba turashoje natwe. Murye vuba mujye kuryama. Baburetse. Banze ujye kurya usoze. Sibyo? Jya kurya usoze. Ugenda wirire. Ngajya kurya vuba vuba. Genda urye amafiriti vuba vuba. Sibyo? Ngajya kurya vuba vuba. Ngagenda urye. Kiya Fiona. Jya kurya vuba vuba se. Ngwanye. Umva mugore mwiza, ndagukunda cyane pe. Ndakwiyana. N'umutima Genda ujye wanjye. gukunda abo ngabo bateye gutyo. Aba se niyo mpamvu nashaka kujyayo. Nabigusezeranyije. Niyo mpamvu nashaka kujya aho handi hose. Njye ntacyo ntakoze, nakoze ibishoboka byose ngo nanuke. Wirirwa userereza Exactly. ukuntu ungana. Uvuze neza cyane. None ngo urashaka ngo ujye no kwibagisha. Ntacyo Ubuse utakoze. usebye he? Ntacyo utakoze ngo Usebye nanuke. Dore, Usebye. dore, ibi ngibi, ibi. Wavuze ko ushaka kuyirya wenyine ukayirya. Wavuze ko ushaka kuyirya wenyine ukayirya. Dore ikibazo ni ibi ngibi. Nyine yirye. Twava kuri ibi ngibi. Yirye uhage, bateke n'indi urye uhage. Tukajya ku migati. Kuko nibyo byonyine ushaka. Tukajya ku migati. Niba ushaka kujya ubirya wenyine, ujye ubigura ubirye Twava ku wenyine. migati tukajya ku Ariko migati. Ibyo ugure byo nubyirinda n'ibyo nta kibazo. kwibagisha. Wenda kwibagisha basi kuri byo. Ariko ibi byirinde. Ubu se aha ngeze nanuka nibyo ni uko ntabirya. Hii chakula ya ifiriti ni mbaya sana. Ni iki gitumye nanuka se? Ni iki cyatumye nanuka? Sio mpamvu se nyine. Ubu se buri gihe ko mbirya. Aka kanya ubu uko nganye gutya. Unganye gute? Unganye gute? Uri kwibeshya ngo wananiwe se? Wananutse nako uri kwibeshya? Pa, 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 itama go. Ha, reba hano, go. Wagenda mu gikoma. Ndeka nigendere, wintera stress mvaho. Hano ngiye kudekura, mbabarira. Icara hano, ndacyakubwira, ntabwo urarangira. Reka byinshi byo kukubwira. Oya, ntabwo uri Hani ndeka, hani ndeka. Ashwe data. Hani ndeka genda, wandetse nigende. Sit here. Ndeka nigende. Ndacyafite byinshi byo kukubwira. Iki se? Eh. Ko ngana ni Oya, haracyari n'ibindi. Ndashaka kwibohora uno mugoroba. Hani Icara aho ujye ngaho. kwibohorera mu kabari niba wumva Ndibose, ndibura niba wumva kwigeze. ufite stress, ugende ujye gushaka ahantu zimarira, ureke kuntera umutwe. Hani wandekure. Ntabwo Hani wandekure. Reka mbanze nihimure. Hani wandekure. Nanjye wamfashe ukicara aho ngaho, hari ibindi bikiza. Fasha wicareho gato. Hani ngaho insindeka. Birashaje. Mbanze rero urabizi rero n'ibindi, sibyo? Ndagukunda, urabizi, uri umugore nishimye. Wamaze, genda ujye gukunda abandi, urakunda inkuru. Nta wundi muntu nakunda nashobora, niwe Imana Ni njye yandemeye. wifatiye. Niwe rubavu Ni njye Imana, niwe wifatiye. rubavu. Wirirwa utesha umutwe, wirirwa ubwira amagambo Niwe rubavu Imana yandemeye runkwiriye, ndetse urubavu nta wundi rwabasha kujyamo. Imana se yazaguha y'ugukwiye? Keretse wowe. Uteye Niyo mpamvu nkarusha. nanjye ndimo kugusigasiga. Wazagiye Turimo ukareba turaganira. abatenda. Reka tuganire neza, sibyo? Wirakara, sibyo? Tuganire neza mwana bakundana, sibyo? Sibyo mwana bakundana? Urabizi ndagukunda, nawe urabizi, ariko njyewe ndimo ndashaka kugira ngo ngusigasire. Usigasira ndetse? Kugira ngo Wagiye ubone gusigasira gukomeza abo ngabo ushaka. aho kugira ngo nkomeze kuko gutya do gutya ivi na ivi. Nakubwiza ukuri nk'umugabo wawe, sibyo? Hakurya rero mbona ibintu bibangamira, nakubwiza ukuri tukagira icyo dukora. Sibyo? Reka ugabanye ifiriti, ntakongera kurya ifiriti aho kugira ngo itere ikibazo. Wambwiye ko ubishaka kubirya nkabikurekera ku neza. Ntabwo nabimara. Utagiye Si kubirya. kunyeza. Ntabwo nabimara. Ntabwo wabimara si ubwo ngubwo uri Ndetse ubwo wowe urishimye, reka nangatwe nyine, wowe urishimye ubu ngubu. Nawe mbwira. Hani. Ninde wakubwiye ko mbabaye? Urishimye? Hari depression wari wambona ngiye Urishimye? mfite ngo ni uko mbyibushye? Urishimye? Niba nkubangamiye, wajya gushaka abananutse, ugashaka abo bagore bakabya. Impamvu Hari ubwo niba kugusiga, niyo mpamvu kugira ngo ibintu tugende gake. Wadusize se? Urabona uri Imana, ni wowe udutunze, twapfa. Nari ndi batunze, bimbwire neza rero, ndi batunze? Wowe ni wowe udutunze, niko wishuka, niko wibeshya. Ndi batunze? Uri Imana se? Ni wowe utubeshejeho? Imana se nimanura ibiryo Itabimanura se? Ni Imana yego ba. Oya, wikirakaza gutya. Mvaho, ndekura. Ntabwo mvaho. Yego baba, muhungu we, ntukagire umujinya ariko. Mbabarira, winkoraho. Si unkubise urufuke nkahita ngwa hasi. Winkoraho. Ndore. Hani nkuraho izo njaba, mbabarira. Hani mbabarira, hani mbabarira kandi ntunzamurire. Habe n'umutwe nyamwe. Honey, I love you. Ndakwiyamye. Nusu nyamara ninde uri bugire? Honey, reka tugane ibintu biri sérieux noneho. Ubu mbaye sérieux. Wanyemera tukagana ibintu biri sérieux? Nyumva basi. Niba wese nyine unyumve. Hani mbabarira. Nyine banza unyumve nyine. Ndeba. Narushye, narushye. Babaretse nyine mbanze mwumvishe ikintu kimwe, sibyo? Mbanze ndebe hano. Reka mbanze mubaze ikintu hano. Reka mbanze mubaze ikintu kimwe, sibyo? Ukinsubize hano. Hano. Uvugana n'inka se? Hano urankunda? Uvugana n'inka. Unanipenda? Reba rero igihe cyose twarere tuvuga, sibyo? Ndakwiyamye, ndeka. Mbanze mubwire ikintu kiri izingo ipfundo rya byose. Mbanze ndebe hano. Hano wandebye hano. Umugore mwiza. Umugore mwiza. Rukundo. Hano imvura. Nyine banza Nakwinginze ngo ndekure. Nyine banza Nakwinginze. Tuze nyine, banza nyine tuze nyine umutima ugume hamwe, urebe kugendereza umutima, sibyo? Hano rero ndagukunda, urabizi. Ibi nashatse gukora nabikoresheje n'iki na prank. Dore na kamera hano yari iri, reba hariya. Ni prank guys. Ndekure. Kamaze muri cya kintu kiriho hari, reba hari. Guys, muza amahano. Hani, I love you. Mwabibonye umuntu ibintu yaramaze iminsi ankora. Navuze, usibye kwandavura, Oliver ari kuri taille ya bien, ameze neza cyane rwose. Hano biradoze rwose, Oliver ari ku gatayi ka fresh kandi n'amaboko rwose yo kumwambara. Mubyeyi, mubyeyi nkunda, urukundo rumwe, urubavu urutwite hati igiswiti hati. Ami ngiye kutabyegeje umutima. Guys, yaramaze iminsi ankoma nkamuburira umwanya, navuze ariko rwose hano imbere byose musabye imbabazi z'amagambo ku mugani wawe abantu z'amagambo mvuze ntabwo gushimishije. Ntabwo turasoza kurya chéri. Reka mbere ya byose ndagusaba imbabazi z'amagambo navuze rwose yagukomerekeje, ariko nanjye ibyo ndashaka kugira ngo nanjye mbanze nkumvishe ibyo nanjye maze iminsi mbabaye mwibikiye inzika, mubikiye inzika wowe. Navuze amagambo rwose aseseriza, ariko se ntabwo navuze, navuzemo ngo afite ukuboko nk'ukwa kwa rwabutubyaye, ariko rwose ari kuri taille, ntabwo akibyibushye. Urabona imbere ya kamera kakajya rwose wumva nta kirimo mu rwose kandi kirimo mu rwose wumve. Urabona imbere ya kamera. Gaye naravuze amagambo musesereza nyine kuko nanjye nashaka kuyashyiramo, ariko I'm so sorry guys. Ndamukunda cyane nubwo amaze iminsi ankorera prank bikambabaza, ariko nyine nanjye nashaka kugira ngo mbanze mutema akantu nkamutemo. Kagufashe, kamufashe. Ubwo yaratangiye ubundi iyo yarakasha nabonaga yarakaye ashaka kumubita ikintu, buriya akaba kamufashe. Mwa bagabo mwe dusigaye tubona abagore batangiye kubyibuha, tugatangira, sorry, tugatangira kwitwajisha ibice ari twebwe twabiteye. Nakunda ngo sorry, uracyarakaye barumani tana akaburusheti aho ngaho muhe mu biraza atangiye guseka. Niyo mpamvu rero guys, yakoze kubana nanjye gutegura no prank. Iyi prank n'ibindi biracyaza, hari ibindi bikiza noneho. Wowe aka ngaka ni agaprank se agatoto. Nimbona umwanya ibintu nzamukorera babyumva mbese ujyanye ni prank mukoreye. Papa, iyo natemberaga nigenderaga ntabwo ari prank, nubizi iyi ntabwo ari prank. Washoje se?